ndabashuje bavandimwe aho muri hose, ndabifuriza amahoro y'Imana. Ndaje ngo tuganire ku umuziki wa reggae, kubera ko maze iminsi nkurikira ibiganiro by'umuziki bera mu Rwanda, nkareba ukuntu abana b'inshuke bafite impano mu kuvuza inanga ya gitari, indirimbo nyinshi cyane cyane za gakondo barazivuza. Ariko rero nabonye injyana ya reggae batayitaho, kandi reggae burya nawo ni umuziki wa Kinyafrika. Reggae, umuziki wa Bob Marley, umuziki wa Peter Tosh, umuziki bavuga ngo ukomoka muri Jamaica, ariko twibuke ko aba Jamaica ari abavandimwe bacu, bakomoka iwacu. Ni Abanyarwanda, ni Abagande, ni Abarundi, mbese ni Abanyafurika muri make. Igihe gitumye nagira ngo uyu muziki cyane twamenye mu Rwanda kubera umugabo witwa Lucky Dube. Iyo Lucky Dube yazaga mu Rwanda, ndagira ngo ni Bugande byari uko, stade yarakubitaga ikuzura. Ariko muri iyi minsi uwo muziki usa n'ucika intege iwacu, sinzi impamvu. Nabiga kuvuza inanga, nabiga kuririmba, uwo muziki usanga batabitaho cyane. Nagize rero ahari ngo nuko uwo muziki waba ukomeye, ariko rero kuvuza ntabwo byakagombye kuba ikintu gikomeye, kuko ibashije kuvuza izindi ndirimbo, sinumva impamvu reggae yakugora. Ahari ikiza kuba ikibazo nuko reggae atari umuziki gusa, ahubwo reggae mbese umuntu yavuga ko ari umuziki n'impumeko, ni umuziki w'umutima, umuziki uvuye ku mutima. Iyo ibyo uririmba utabifite ku mutima, ntabwo iyo ndirimbo ikorohera, iyo njyana ikorohera. Reggae ni indirimbo ivuga iby'urukundo, indirimbo ivuga iby'amahoro, indirimbo ivuga ibyo ubutabera, agateka ka muntu. Ese ni indirimbo zijyanye n'icyo umuntu wese akeneye. Ntabwo rero ari indirimbo zo kubyina mama wararaye gusa, ni indirimbo zituma umuntu yireba mu mutima, akimenya, akumva icyo abereho muri iyi si. Niyo gitumye rero kubera ko urukundo twese turukeneye, amahoro twese tuyakeneye, kubana kivandimwe byo tubikeneye, numva rero ko uwo muziki wa reggae nawo ari ngombwa. Ni ngombwa kugira ngo ntabwo ari umuziki w'urunywero gusa, ntabwo ari umuziki w'iby'iki gihe, ntabwo ari umuziki w'isi gusa. Ni umuziki ujya kumera nk'imiziki y'Imana, umuziki w'Imana, kuko Imana ni urukundo. Uko byagenda kose, ntabwo umuntu yavuga ngo afite urukundo ntafite Imana, ngo afite Imana ntafite urukundo. Ni ukuvuga ngo ni umuziki w'umutima, injyana y'umutima, niko umuntu yabyita. Udafite rero ako kantu gatuma uwinjiramo ngo ubibemo, wumve icyo uririmba kandi kijyane n'imibereho yawe, reggae niho ikomerera. Naho bitabaye ibyo iroroshye. Ndagira ngo rero dufate akanya gato cyane, ku buryo ndetse no mu minota itarenze 30 umuntu aba ashobora kuvuza reggae nk'aba pro. Mu minota itarenze 30 gusa ube wamenye ibanga rya reggae. Reggae ni umuziki uvuzwa mu byo umuntu yakwita mu bihe bine. ubara 4, 1, 2, 3, 4. Icyo umuntu yakongeraho ni ntugiye kubara, utangiye kubara 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 1. Ako kantu kazamo, urumva? Ibyo nabyo we n'umuntu yaza kubigarukaho impamvu ako kantu kazamo. N'akantu kibanga 1, 2, 3, 4. Iyo rero kugira ngo uyibare, nabonye hari n'abayivuza
ariko basa n'abatabyitayeho cyane, bakabivuza neza ukumva biravuze neza, ariko kubyigana bikakunanira kubera ko nyine biba bitakurikijwe wenda uburyo busobanutse, noneho bikaza kugorana. Kuko skank, hari ikintu bita skank. Skank ni nk'uruti rw'umugongo rwa reggae. Nk'uruti rw'umugongo ni ikintu reggae yubakirwaho, ni akantu bita skank, ni akangaka. Ni ukuvuga ufashe ngiye gufata nk'inota rimwe, wenda tuze gufata nka la majeur cyangwa e minor cyangwa ntoya, mbese sinzi ukuntu umuntu yabyita. Mu gifaransa ni la, mu cyongereza ni e. Iryo nota twebwe mbese reggae kugira ngo inanga ivuge neza, nuko ndimo ndakoresha wenda gitari idafututse cyane, ntumbabarire, mba mbikoreye aho bizi, ntabwo mba nabiteguye cyane, ni amarangamutima. Ni ukuvuga ngo reka dufate iryo nota, ariko hari ikintu bakunze gutya, ni ukuvuga inota rifunze. Ubundi la ndagira ngo umuntu wenda bayifatira nka hano ahari, ariko twebwe turaza kwifatira hano inota rifunze, ariko turafata ku buryo izavuga nk'urwembe. Ni ukuvuga ngo kugira ngo rero tuyibare, ngewe ndagira ngo mbabwire ko ahangaha ntabwo ndi umwarimu wa reggae, ni ukugira ngo gusa nsangize utwo nshoboye, kugira ngo dusangire. Gusangira ni ikintu gikomeye cyane. Umuziki udasangiwe wapi? Ngewe ntabwo nkora umuziki w'ubucuruzi. Umuziki ni ubuzima rero tugomba kubusangira, kubera ko twese turi munsi y'ijuru, turi munsi izuba rimwe, ubuzima bumwe. Ni ukuvuga ngo nk'uko inanga yawe ifite imigozi 6, ntabwo ndimo kwigisha gitari hano, nabyo ntitubitindeho, ariko rero kugira ngo reggae yawe izavuge neza, rwa rwembe ruzabashe kuvuga neza, ni iyi mirya yo hasi niyo ikunze kuvuzwa ku cyo bita nyine skank. Skank sinzi ukuntu umuntu nabyita mu Kinyarwanda, ubwo nuko abajamaikani babivuze skanking niko babyise, ubwo ni ukubifata gutyo tubite skank. Muvuga rero nk'uko twavuze ngo rimwe, ya rimwe yo izaba icyo bita bass. Iki ni umugozi unihira, uyu nguyu. Noneho nk'uko twavuze hano kuri dufashe rya nota ryacu rya e cyangwa la mineur noya, ni ukuvuga ngo tugiye kuvuga ngo ya rimwe iraba. Noneho dukurikizaho skank kabiri, rimwe kabiri. Ndagira ngo tubyumvikanyeho, ni ibintu byoroshye cyane. Ni ukuvuga ngo none turangiza ya rimwe iza ku kinihira, kabiri ize kuri skank, noneho gatatu ize ku cyo umuntu yakwita rhythm. Ni ukuvuga bireba gute, ibintu byoroshye cyane. Icyo gihe kubera ko twavuze ko tubibara kane, ni ukuvuga ngo rimwe kabiri gatatu kane. Ni ukuvuga ko kane nayo iraza ari skank. Ubwo ni skank ebyiri, rhythm rimwe, rhythm ubwo ni nk'ikintu kimeze nk'ingoma, hanyuma bass iyi ni nuko.
iyo rege ikaba iravuzwe, ikaba iravugijwe, birarangiye. Ya minota 30 nta nubwo ishobora kwigezeho, hasigaye gusa nuko ibintu byoroshye cyane. Rero ahangaha rero murabona ko ndakubita njyana hasi, ariko hari n'abakubita bajyana hejuru. Uregura. Iri regura rero dukunze kurikoresha nko cyane nko mu njyana bita ska. Rege ni umuziki woroshye cyane kuwuvuza. Bagira ngo turabyumvikanye. Ubwo nagira ngo abana nyine mu byo bavuza na rege bajye bagerageza kugira ngo iyo ndirimbo, iyo njyana yacu itazazima. Nubwo mpamya ko ntiyapfa kuzima gutya kubera ko ari injyana y'Imana, ariko nagira ngo abana nabo urubyiruko rukayishyira inyuma. Byatubabaza twebwe twayitangiye mu Rwanda kugira ngo ihameho izimye uyu munsi abasaza baba kugira ngo rero dukomeze. Reka wenda dufate, baravuga bati wowe ubikoze ku inota rimwe gusa, noneho ushyira nko ku manota 2 turebe. Reka wenda dufate iri nota turi bwite sol cyangwa se G ariko major, noneho tuyigire nini kugira ngo biryohe. Ni ukuvuga ngo nayo turayifata ifunze. Noneho reka tuvuze ebyiri. Gusa rege ntiyavugijwe, ashatse ntiwaririmba. Yesaya uriya rero uri injyana igira ibanga yihariye, igira utuntu tw'abapro. Ubu nawe niba watangiye nyine uri umupro kabaye. Muri rege hari utuntu uzajya wumva ngo chakatu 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 chak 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 chakatu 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 chak chak chakatu chakatu chakatu. Utwo tuntu twose benshi bavuga ko ari Peter Tosh batuzanye. Buriya Peter Tosh ni umuntu ukomeye cyane, niwe wagiye bavuga ko ari we mwarimu ukomeye number 1 wa rege. Kugira ngo tuvuze nitwo dutuma rege iryoha nyine, dutuma rege iryoha. Iyo tutarimo wumva rege iryamye. Rege nubwo ari n'injyana y'umutima, ariko ni n'injyana y'umubiri. Hagomba kuzamo ibyishimo, umubiri ugomba kwerekana n'ibyo uririmba. Niba wishimye umubiri urabyerekana. Ntabwo ari bene wa muziki wo kuryama ugasinzira gutya gusa. No, rege ni fire, imbaraga, energy. Nukuvuga rero dufase ya nota ya E minor cyangwa La mineur, iyo ni skank, ariko noneho ukazamura. Ariko kugira ngo ivuge neza skank yawe izari urwembe, hari ukuntu ugenda ukanda rya nota rya turiya tuntu tw'utwuma, sinzi ukuntu batwita.
ngutu imigozi ifataho kugira ngo skank yawe izari urwembe ugenda ukanda nabyo bitanga rhythm. Aha rero umuntu yakoze ati se wabikora gute kugira ngo uvuze ya bass na skank na ya njyana yawe wongere na skank kane kandi unazamura utwo tuntu two kureshura? Ni ibintu bikomeye, niko wibwira, ariko ni ibintu byoroshye cyane kubera ko nyine reggae nubwo ni injyana y'umutima n'injyana y'umubiri, umubiri urabikora. Reggae ni urufunguzo rw'imashini, kandi burya umuntu umenya ngo ari imashini, kuko nyanumva bavuga ngo ya machine si ngo ari reggae ishyiramo urufunguzo fire fire, noneho imashini igakora nyine chaka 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 byose ukabikora. Buriya hari abantu benshi bavuza reggae ariko adashobora kwivuza wenyine, ariko wowe kubera uri umupro uzabivuza wenyine. Ufate gitari yawe uvuze bass, uvuze kose udukora. Ni gute rero? Nge ntabwo ndi umuhanga wa reggae nkuko nayivuze, ni ugusangira utwo nshoboye. Ubundi ujya kuri internet cyangwa ushaka abandi barimu, ariko nibura wumvishije ibyibanze. Niko gusangira umuziki. Ni ukuvuga ngo bass hanyuma noneho ukazakubitaho iki skank, ukanayizamura ukongera. Ni ukuvuga ni gutya. Ushobora no kubigira vuba na vuba. Uri umupro uri umupro buri. Mbere rero yo kwibetaho gatoya, nagira ngo twibukiranye ko bass tifuza kuri rimwe, kuri kabiri tukahashyira skank, kuri gatatu tukahashyira injyana, no kuri kane tukahashyira skank. Kuvuga bass, skank, injyana,
skank, abes, skank, injyana, skank. Ibintu byoroshye cyane. Hanyuma mu gihe nizeye kuzahurira namwe ejo mu gitaramo, mbaye mbashimiye. Imana ibajye imbere, Imana ibajye imbere, Imana ibajye imbere aho muri hose, cyane cyane abo bana barimo guteza umuziki nyarwanda imbere. Narege muyibarire mu muziki nyarwanda, mu muziki nyafurika, ntimwisige inyuma.